ikibazo umva ngo ubaye udafite ubuntu bw'Imana ubaye udafite Yesu wamenye urumva utajya muri koma ejo bundi mu kwa mbere nagize ikibazo napfishije mama mamubyara yaratashe njya kumushingura ibi mbivuze bitewe nuko hari ikintu nawe waba hari icyuhura nacyo kikagukomeretsa cyangwa se kikagira handi kigushira mama mushinguye mu kwa mbere ndaza nari maze icyumweru umushinguye nkura n'urugamba niba kugira ngo ushingure nyoko unahagarikwe no mu murimo wari urimo witorero si ikibazo gikomeye cyane nagiye kubivuga nanjye navuze ati umuntu ufite amadeni angana atyo ubwo imbere ku ruhimbi no mu yakarega ni ukukubwira bati bugiye mbehe igendere genda ntacyo uvuga gufasha uguve mu madene ukirukanwa mu itorero ndakubwiye ngo nashinguye mama mu kwa mbere icyumweru namushinguyemo maze icyumweru mvuyeyo ngeze mu rusengero ntabwo mbasebya ahubwo ndimo ndava ngo biba bikubayeho nawe udakomeye wajya mu yindi si ko byandije amarira akomeye cyane barambwira batuhereye uyu munsi ntabwo ukwiriye kuvuga ubutumwa uhereye uyu munsi ntabwo ukwiye guhagarara imbere ku ruhimbi muri make mbi gicibwa ni ibintu byanjyanye handi ko byandijije amarira adasanzwe kubyakira numva n'ikibazo ko wakabaye bakubwira bati pole ko mama wawe atashe twebwe tugiye kukubera ababyeyi aho udafite nyoko tugiye kukubera basaza bawe namba si tugiye kugufata mu maboko tugukomeza ahubwo bakakubwira bati kubera madeni urimo jya ku ruhande ntacyo ukwiriye kuvuga mu bandi uraza kwihangana nihazaho kurira uraza kwihangana ko bijya bikunda kumbaho iyo mbitekereje cyane nkareba ubuzima twabayemo twakuriyemo satani ni umwanzi w'ibyiza aho rero mbere y'inkumi ngize imyaka muri mfite 16 aho 15 umutware turi kumwe arandambagiza ntindaho kumwemera kuko nge numvaga ntashaka umuntu numva wazambesha mu buzima nk'ubwo iwacu twabayemo nkumva ibyiza nuko naba umuhungu nabwo nkashaka kuba umuhungu na nkabibura hari n'igihe nagiye mu sekuru nkumva ko isekuru bavugaga ko iri buhindura umuntu umuhungu ngaba umuhungu mpagararamo mbona simba y'umuhungu mbona ndacyari umukobwa mbona nabyo ni ikibazo isekuru kugira ngo urebe nibura ko waba umuhungu kwa dufite isekuru nini mbwira mama ngo ndashaka kurara muri isekuru nkahinduka umuhungu nkakurwanira ishaka imana imbabarire kuraguza no guterekera no gusambana no ibintu nk'ibyo yari umukecuru nanjye ko numva muri njye ndi kubiragira ndahaguruka mu torero ndavuga ngo imana imbabare gusambana no kuraguza no guterekera abariho baraseka na musaza wanjye araseka ariko ntawamenye inzira z'imana birashoboka kuba imana yagira ngo imfatiraho ikindi gihe ntazashayisha mu byaha ko nanjye nimfite abasore banyirukanka inyuma nubwo nari muto ariko nari mbafite 7 nsanga mama nta buzima afite nsanga mama yacukuye umukingo arangije gucukura umukingo niwe wadushyiramo twabaga mu mwobo aribwo nk'icyo gihe twabigeranya n'ubuvumo mama acukura umwobo akajya adushyiramo hanyuma wa mwobo mama akatubundikira menya ubwo bwenge rero turi muri wa mwobo papa agira abagore 12 mama niwe ubanza akamukurikira abagore 11 umve ko tutakuri mu buzima bwiza abana bangahe mu rugo iwanyu iwacu ndi wa 7 hankurikira abana babiri ariko abo babiri bankurikira nabo mama yabyaye papa amaje gutaha ubwo nuvuga ngo abana bo kwa papa bo kwa mama na papa ni 7 hasanga mama yabayeho mbese ni nko kubura kugira reba nawe kubyiruka nkasanga turi mu mwobo tugateka amasafuriya tugasiga hanze mama akatwinjizamo imbwa zigakura amasafuriya zikajyana mu gishanga hasi mu ruziba y'agasozi twari dutuyeho
zarangiza mu gitondo tukajya kuyakurayo tuyazamukana amazi tuyikoreye amasafuriya urumva rero ntabwo twababyurike mu buzima bwiza no kujya muri Kongo nagiye yo kubera ko nari impatswe ndumuboye ahandi ntabwo twabaye mu buzima bwiza mvuye muri Kongo niho nakijijwe nkizwa mfite imyaka 14 Yesu aramfata angirira neza numva ko nduhutse mu mutima njyureba guseka nasekeshijwe na Yesu nabayeho meze nk'umuntu w'umusirikare nkumva sinshaka guseka bitewe n'imibereho ya papa na mama narebaga bikomeye cyane namba yubusa bikomeye aba twagiye dusengana barabizi aba twagiye tubana rukomo barabizi hamwe no gusenga iyo usenze urumukene wambaye ubusa ruva turaya yarataye umutwe urana umuvangirwe urana umusazi ariko nchuti ntabwo ariko babiri nyine ni ya minsi iba urimo ni ya minsi ubuhagazemo kandi utabasha kwikuramo usibye imana imanuka ikayigukuramo iyo minsi rero imana ivugana nanjye kambwira iti nzakwambika nzakugaburira nzaguhinda isura njyurebe uko nguko ntabwo ariko nasaga njyurebe uko nari mfite ikintu bita imyati wabaga washyiramo n'igiceri cya senkani kikinjiramo azubu yari yavuye mu bishanga mumba umuceri mu bishanga nirukanka mu bishanga ntera imigozi mutwara ari kurenza duca inshuro dutyo ariko tugasenga nimeze gutyo se undi nuko abantu badahinga se barahinga ubwo nimeze gutyo satana aragutsikamira ntutekereze koga ntutekereze kugura utuvuta n'utwijana ngo bisige urumva se wa ubyakunda nago bikunda iyo bimeze bityo waba usaguye kabuto kandi watetse ukijana ucunganwa no kutagateka kose ukagira kusaguza kugira ngo mukisige mugiye gusenga ukaba umukara rero ntabwo watekereza kugura amavuta y'ijana se gute n'umwana ubona ko bitari buvemo nta kabutura yambaye afite urajya uracungana no kujya mu kimoteri ntabwo byakunda cya kimoteri rero utekereza kujyamo se urumva uratekereza kugura amavuta y'ijana ngo wisige njye ureba nagiye mu kimoteri gushakamo imyenda njya mu kimoteri cy'isoko ikimoteri cyo kwa murwanyi ku isoko nkijyamo ngiye gushakamo imyenda ndatabura nshaka imyenda kandi nkumva umutima uri kumbwira ngo irimo manza gukuramo igiteremusi cyaburemo igikoma nkinukiriza ngo numva ko igikoma ari kizima nkijyanira abantu numva ko bwari ubuzima bukakaye iryo joro imana ivugana nanjye iransanga mu nzozi irambwira ngo ejo ndagukorera igitangaza ejo hari kwa kane bucya kwa gatanu munantumaho arambwira ati ndashaka kugukoraho umugisha ndagenda nsanga yanguriye igitenge igipande kimwe n'ishati ifite isengeri yayo n'inkweto za mwamini bazita ngo ni mugore utoze z'umuhondo nsanga mugore utoga niko bajya babyita izo nkweto zivura imyati ziba ari umuhondo ko ndakubaza kuntu imyate yaje gukira bakugoreye umugore utoga uwo mudamu yaziguze umugore utoga bigeze izindi saa cyenda z'amanywa nari mfite bipe kuri telefoni nari mfite 15 mba mbipye umudamu ntabwo nzamwibagirwa yari deregitirisi w'amashuri ya rukomo ya kabiri ni ukuri imana imuha umugisha musabiye umugisha aho ari musabiye umugisha utagabanije deregitirisi musabiye umugisha aho ari musabiye umugisha ndamubipara arampamagara ati byagenze bite ntinabyaye ariko ndumva umwuka waheze ndumva ngiye kurya uruhinja atohereza umwana ndamwohereza umwana aragenda intambwe imwe nakeka ko yiteye iwanjye ndakayitera rukoma umuntu arandeba arambwira ati ntuzongere kungarukira mu murima bivuga ngo ni ukukureba akakubwira ati uri kunterera umwaka umurimo ibyo mbyihanganiramo reka nizere ko gahunda zimeze neza nizere ko muramubona nta kibazo na kimwe gihari natwe nuko turakomeye turashima imana wowe utameze neza ku mpamvu zitandukanye nyinshi z'ubuzima tubayemo
cyane ko ubuzima tubamo ariho dukura impamvu zo gutuma tutamera neza biteye na byinshi tumaranira kugira ngo ubuzima bugende neza utameze neza none kandi kubwa impamvu zindi tutitera bo ndavuga umubiri waguhindutse ndetse n'ibindi byinshi cyane kangusabire kwihangana kandi na ukomeza usenge kugira bigende neza Chris Queen zacu turi kumwe n'umuntu tugiye kuganira reka tumuhe ikaze atangire yibwira abadukurikiye hanyuma rero tuganire no mu Kristo nzikakijijwe yizera Imana nk'uko natwe tubikora ni n'umuhamya mana muraho neza muraho nangiye kuba ugiye kuba mabuja wanjye ndanya ngufasha mikorofone nta kibazo wakoze cyane Imana ikumere umugisha amazina yanjye kuba dukurikiye niwe Ngabire Trifina ndi umumama ndubatse mfite abana batanu abakobwa babiri n'abahungu batatu nsengera muri Angilikani Angilikani cyane Angilikani Angilikani mutuye mu kae karere ntuye mu karere ka Nyagatare umurenge wa Rukomo niho ntuye niho mbarizwa cyane twishimiye kuganira namwe rero kuri Baraka TV reka twizere ko abadukurikiye baraza gukura ibyungura ubugingo ndetse n'ibibakomeza muri ubuzima tubayemo reka mbahe ikaze nk'uko namivuze nk'umukristo rero turatangira dusenga yango kino kiganiro tuze kuyoborwa n'Imana muri cyo mwakoze Imana ibaho umugisha reka dusenge turagushimye nyagasani Imana izina ryawe ni rihimbazwe ubiri hose cyarimwe impamvu tugushimye nuko twakangutse tugasanga turi amahoro hari benshi bakwe mu biri abandi bagera cyekekerwa abandi Yesu basanga ntibariho ariko suko batashaka kubaho twebweho turagushimye ko turiho uhimbazwe tugushimye imbabazi zawe tugushimye ko twemereye Yesu ukabana natwe ukagushimye ko dukorana ikiganiro n'umukozi wawe n'umuvandimwe wawe umuvandimwe wanjye uhimbazwe urakoze Yesu kugize neza kandi kubyemeye urakoze ko umwami Imana utwemereye kandi ukabutugiriye neza muri uyu mwanya n'uyu munota twizeye tudashidikanya kuri abana natwe byose ni mu izina rya Yesu amen byiza rwose nk'umukristo nk'ukorana navuze hari abantu benshi badukurikiye bumva ko yubaye umukristo yubaye umubyeyi biba birangiye nyine bwo kugeragezwa biba birangiye nyankunda kuganira n'urubyiruko rugenzi rwanjye ariko njye kubera mu bara mu bantu siko mbitekereza nyine nk'inkumi mbundi mbere niko byari bimeze nk'inkumi iyo yashakaga yaravati ubu ngubu ntandukanye n'abasore baniretaga n'abagabo birarangiye mbonye amahoro mbonye umunezero kandi nyamara ahubwo iyo mu bantu benshi twaganiriye ndambwiye ahubwo ko iyo umuntu ari umumama ashobora guhura n'ibigeragezo by'abasore n'abagabo nibwo abagiye mu ntambara ahura n'ibigeragezo by'abasore n'abagabo kurusha n'abamuteretaga ahubwo ari umusore ari umukobwa niko bimeze niko bimeze hari ukuntu umuntu agira ati ninshaka ndi umukobwa bitewe n'abasore benshi banteretaga ubu bwo nshatse rero bararorera reka da satani abashaka ngo ubwo uvuye mu ntera imwe ugiye mu ndi ntabwo ababyishimiye agerageza uburyo ki agomba kugutandukanya n'uwo mwashakanye agakoresha bakubwira bati hariya washakiye nimo bakene hariya ntacyo bazakumarira vayo rero njyewe mfite ibyo ndushuriye hanyuma rero iyo utasenze Imana hari abava muri izo ngo bakagenda yasanga nanone ari umusore amuteretaga amureba igihagararo areba n'uko ameze yagera iwe mu rugo yasanga ibyo yatekerezaga gusanga atabisanze yahura n'undi akamubwira ati buriya rero naribeshye reka mpave ngende ariko siko biri ku bantu basenze iyo wasenze ufite isezerano iyo ufite isezerano ibyo rero biragukomeza ufite isezerano avuga uti byanga bikunda uko musanze nuko nguko ibintu biva mu ijuru n'ubundi Imana ikabizana ntabwo Imana itabishatse ntacyo wageraho ugavuga uti reka mpame hamwe ntegereze iki Imana yangeneye byanga bikunda nzakibona ugahama hamwe ariko kuworoshye ntabwo bikunda kuworoshye ntabwo bikunda benshi barahagwa
akahava ari umugeni yarasezeranye yambaye n'impeta ahamaze amezi atatu ane se akahita ruva mu rwaru rw'akajya mu rundi tujya tubabona tujya tubyumva ariko se byiza se byiza ntago binejeje twasenze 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 ndo mu Kristo ngamba ngomba kumenya nibyo abadatati kirakintu sukwijisha oya twasenze kandi ndahamya ko Imana iri natwe mujeho rero ari umuntu nyine wumva ko yavuye mu kiciro kimwe agiye mu kindi babirangiye n'igihe twibwira nyine ko arakuntu abantu tuzi ko njya muri Kristo ari ugushakira amahoro yego nibyo ariko ibigeragezo byo ntibibura iyo ushatse byandi twavugaga ikigeragezo cy'umusore wenda se cyo cy'umukobwa ariko niyo ushatse ntibibura yego ntabwo gushaka kwanyu byaraboroheye ngiye gushaka kwanjye nahamya ko Imana yabanye nanjye ko njyewe nakijwe mfite imyaka 14 nkizwa iwacu mu muryango nta ukijwe uriyo ariko kubera ko Yesu ashaka amagakiza ndahamya ko rero Yesu akimara kumfata akaboko no kumagakiza no kunjira mu mutorero yabanye nanjye narifite imyaka 14 urumva nari nkiri mutoya nubwo twari duhungutse tuvuye muri Kongo hanyuma nsanga musaza wanjye n'umwangirikani ari mwarimu ndamukurikira yemwe nagezeyo ngiyewe ko ntabwo nari nsobanukiwe n'ibyako ntabyo ngiyewe nigeze nigaraguramo iby'inzoga nge ntabwo mbizi nibyo ubusambanye ntabyo nzi ngezeyo umuntu ahagurutse agiye kwihana byabaye urugendo rukomeye ahagurutse arihana ati Imana imbabarire kuraguza no guterekera no gusambana no ibintu nk'ibyo yari umukecuru nanjye ko numva muri nge ndi kubiragira ndahaguruka motorero ndavuga ngo Imana imbabare gusambana no kuragura no kuraguza no guterekera abariho baraseka na musaza wanjye araseka ariko nta wamenye inzira z'Imana birashoboka kuba Imana yagiranga imfatiraho ikindi gihe nazashayisha mu byaha ko nanjye nemfite abasore banyirukanka inyuma nubwo nari muto ariko nari mbafite benshi ndetse benshi cyane nari mbafite Yesu rero amfatiraho ngaho amaje kumfatiraho ninjiramo neza nakirijwe ariko cyumweru kuwa kane njya mu cyumba cy'abanyamasengesho iwacu hari umwuka wera udasanzwe hanyuma mpita njya mu cyumba cy'abanyamasengesho ngezeyo Imana ivugana nanjye tangira kuvuga nanjye mfite imyaka 14 yambwira iti mwana wanjye ubwo ukijijwe iwanyu mu muryango wacu ko papa nkivuka nasanze papa azana abagore agerekeranye papa yazanaga abagore agerekeranye inzu ku yindi ariko adafite inzu yakoze depo y'abagore abantu baramuzi ko papa ntiyigeze agera atya ngo azane basi yubake n'inzu agira umugore ashiramo ahubwo we yari yarakoze akantu k'akagonyi hanyuma ako kantu k'akagonyi rero akaba ariko azaniramo abagore ariko agahagarara ku gasozi nko hakurya hariya wa Teresa akamubwira ati yakunakurahira ati nagapfa ntabyaye ati dore iriya nzu nziza ni yanjye yibati umukobwa agahita amwemera umukobwa umwemeye rero akarara mutwaje yamumara n'icyumweru akahava akongera akazana undi menya kenge ndi mu myaka 87 sanga mama nta buzima afite sanga mama yacukuye umukingo arangiye gucukura umukingo niwe dushyiramo twabaga mu mwobo aribwo nk'iki gihe twabigeranya n'ubuvumo mama cukura umwobo akajya dushyiramo hanyuma wa mwobo mama akatubundikira menya ubwo bwenge rero turi muri wa mwobo papa agira abagore 12 mama niwe ubanza akamukurikira abagore 11 umve ko tutakure mu buzima bwiza umara abana bangaye mu rugo iwanyu iwacu ndi wa karindwi hankurikira abana babiri ariko abo babiri bankurikira nabo mama yabyaye papa amaje gutaha ubwo nuvuga ngo abana bo kwa papa bo kwa mama na papa ni barindwi ndi wa karindwi iwacu hanyuma rero mama akatubundikiramo muri wa mwobo aho duciriye akenge tumaje kubyiruka basaza banjye bakajya kudupa agaserizi na Kigali niho twamenyeye ubunyobwa n'ubugari n'imyemba akayizanika tunana tugahita munsi y'inzu
namenye ubwenge inzu tuyubakirwa na komine ko bisagiteraterana bati twari tuye mu majyaruguru mu karere ka Cheru aho ngaho niho twari dutuye bibi kibazo gikomeye tubyirukira muri ubwo buzima bumeze buryo hanyuma njyewe icyatumye bimfasha kushaka kandi nkumva icyo nshaka imana yakinshigishikiramo nuko narebye imishakire ya mama na papa nkasanga mama ntigeza nezerwa nkasanga mama yabayeho mbega mbese ni nko ni nkikise ni nko kubura kugira reba nawe kubyiruka nkasanga turi mu mwobo tugateka masafuriya tukayasiga hanze mama katwinjizamo imbwa zigakura amasafuriya zikajyana mu gishanga hasi mu ruziba y'agasuzi twari dutuyeho zarangiza mu gitondo tukajya kuyakurayo tuyazamukanamo amazi tuyikoreye amasafuriya urumva rero ntabwo twababyirukiye mu buzima bwiza no kujya muri Congo nagiyeyo kubera ko nari impatswe ndi umuboye ahandi ntabwo twabaye mu buzima bwiza mvuye muri Congo niho nakijijwe nkizwa mfite imyaka 14 Yesu aramfata angirira neza numva ko nduhutse mu mutima njye ureba guseka nasekeshejwe na Yesu nabayeho meze nk'umuntu w'umusirikare nkumva sinshaka guseka bitewe n'imibereho ya papa na mama narebaga ntabona papa yicarana na mama ni ikibazo gikomeye ni igikomere nagize ariko Yesu arambwira ngo nkomeye icyo gikomere ngo haye guseka ubu rero ndaseka nkumva nshaka gushwanyuka tuba muri ubwo buzima rero nkijijwe umusaza wanjye musangamo abavuyemo agiye mu gaturika ariko ngiye ngumama njya muri korari twinginga imana naririmbagamo iranyakira baramfata nyine barambona baramenya amenya ko iwacu navutse mbabaye uduhaye ibirayi yena mve no muri Kongo nsanga mama aracyakorera igitabo cy'ibijumba abakozi batandatu barindwi umunani igiti nk'iki ngiki baramuca abakozi 15 ibyo ni ukuri abankurikiye bamwe baranzi ni hari ibutare igisha muri Cheru nyine na karere ni ukuvuga ngo bona karere ari ubuzima bugoye bukomeye cyane tubaho hanyuma muri ya mikurire yanjye ndi umukobwa nkagira abasore bantereta ariko maje kumenya imana nkavuga ngo mana uzandinde mu ruho nk'uwo mama mbona yabayemo uzangirire neza cyangwa se uzatugirire neza uraza kwihangana ni hazaho kurira uraza kwihangana ko bijya bikunda kumbaho iyo mbitekereje cyane nkareba ubuzima twabayemo twakuriyemo satani ni umwanzi w'ibyiza aho rero mbere y'inkumi ngize imyaka muri mfite 16 aho 15 umutware turi kumwe arandambagiza ntindaho kumwemera kuko nge numvaga ntashaka umuntu numva wazambesha mu buzima nk'ubwo iwacu twabayemo nkumva ibyiza nuko naba umuhungu nabwo nkashaka kuba umuhungu na nkabibura hari n'igihe nagiye mu isekuru nkumva ko isekuru bavugaga ko iri buhindura umuntu umuhungu ngaba umuhungu mpagararamo mbona simba y'umuhungu mbona ndacyari umukobwa mbona nabyo ni ikibazo isekuru kugira ngo urebe nibura ko waba umuhungu kwa dufite isekuru nini mbwira mama ngo mbwira mama ngo ndashaka kurara muri isekuru nkahinduka umuhungu nkakurwanira ishaka nkakubakira mbese nkakumara umubabaro birangira rero ntabaye umuhungu twari dufite musaza wacu w'imfura intambara ibaye nawe barapfuye wowe waturwanagaho muri jenoside biba ikibazo biba dusigara uko nguko ariko Yesu ni mwiza Yesu ni umuhanga umutwara ntereta ndamwemera mwemera bitinze mu myaka 6 kwateretanye dushaka mu mwaka wa 7 numva Imana ivuganye nanjye irambwira ngo nguhaye umugabo mwiza utazagukubita numva Imana ikoze ku mutima w'icyo nashakaga nubwo nabaho mu bukene ariko nyanone ntankubite numva nabyo byamfashe nubwo nabaho mu butindi bumeze guti ariko ntancire muri ya gahunda y'iwacu numva byamfashe umutware turashakana nababwiye ko tubyaranye 5
nta kibazo cyazo dufitanye ntabwo rero nigeze njya muri bya bindi ngo ubwo muterese hanyuma akabagize ikibazo cyo kuba nanone ari abakene ngo arava hajye hariye oya nahamye hamwe akimara kuntereta turi guteretana dushakanye twahuye n'urugamba rukomeye cyane twacumitse imyaka 9 Yesu aduhinze mu mwaka wa 10 urumva ko arugende rukomeye kandi muri iyo myaka 9 nabyaye abana 4 njyari ntahekana umutware ndamushimira yambaye hafi nukuri ndamushimira yambaye hafi amba hafi cyane kwiyatamba hafi nkibuka ubuzima mpagazemo nkibuka ubuzima bw'iwacu mba naragiye no kwiyahura hari ukuntu iki ibintu bihita biza rwose ako kanya bigahita biza ukumva ko wahita uva ku isi bikarangira yambaye hafi twararaga haje tukaba tuvuye ha ibyo macumbi ndagira ngo urabizi uyu munsi tukaba turi hano je tukaba turi hariya utubwira ati muvemo nzaguramo imyaka tukaduvamo utubwira ati uyu munsi mwabuze mwanze kumpa umubyizi ni muvemo tukavamo tubyarira mizo ntahekana umutwara ramfasha turazerera uyu munsi nabasore n'abakobwa barashima imana natwe turashima imana tubaho mu buzima butoroshye nuva ngo ntabwo twabubereyeho mu ruhengero ahubwo twahise tumanuka mu mutara dushakanira mu mutara aho ngaho nyagatare muri rukoma dushakaniramo turakomeza turaririmba turakomeza turasenga ntitwacika intege imana ikomeza kuvugana natwe imana ikomeza kubana natwe imana ikomeza kutwitaho no kutuba hafi mwiyo myaka 9 mwagerageza gufata amadeni wenda mubati ubuzima tubuvemo ko macye yase n'uyu munsi turacyayarimo yewe we menshi cyane menshi cyane akabu gukopye wamara kuhava kandi agukopye mu bivuganye neza mu kandi kanya akaba yaje akakubwira ati ndashaka ngo nyishuri ari urugamba rukomeye ko urumva muri iyo myaka 9 mu bana b'intahekana urumva wabura amadeni ntabwo wabura amadeni kandi ubu uri kuvuga uti ubu se aho kugira ngo mburare rero naka ideni ko nyiriho ndi muzima mfite n'amaboko nzaryishura ntabwo amadeni yabura n'uyu munsi turafite ibikomere byayo n'uyu munsi turacyana yarimo ariko twizeye Yesu ko Yesu icyo yakoze gikomeye nuko yampereye abantu ubuzima abana 4 akabaha ubuzima natwe kandi ikindi yakoze gikomeye akaduha ikibanza akatwubakiramo inzu ntabwo ifatika ariko tuyirimo turashima Imana n'ukuri turabishimira Imana ko tuyirimo tukaba tutari mu kodi ibyo rero biduha imbaraga zo kumva ko n'ibindi bizagenda neza kandi n'ukuri bizagenda neza turabyizeye hari icyo Imana yatubwiye hari icyo twavuganye n'Imana twize tudashidikanya rero ndabishimira Imana yandinze ntimbe nk'abandi muri ubwo bukene nambaye ubusa bikomeye cyane nambaye ubusa bikomeye abo twagiye dusengana barabizi abo twagiye tubana rukomo barabizi hamwe no gusenga iyo usenze uri umukene wambaye ubusa ruvaho turaya yarataye umutwe urana umuvangirwe urana umusazi ariko nshuti ntabwo ariko babiri nyine ni ya minsi iba urimo ni ya minsi ubahagazemo kandi utabasha kwikuramo usibye Imana imanuka ikayigukuramo iyo minsi rero Imana ivugana nanjye ikambwira iti nzakwambika nzakugaburira nzaguha indi sura njye urebe uko nguko ntabwo ari kunasaga njye urebe uko nari mfite ikintu bita imyati wabaga washyiramo n'igiceri cya senkani kikinjiramo Azubu yari yavuye mu bishanga mumbo muceri mu bishanga nirukanka mu bishanga ntera imigozi mutwara ari kurenza duce inshuro dutyo ariko tugasenga
nimeze gutyo se undi nuko abantu badahinga se barahinga ubwo nimeze gutyo satana aragutsikamira ntutekereze koga ntutekereze kugura tuvuta n'utwijana ngo bisige urumva se wa byakunda nago bikunda iyo bimeze bityo waba usaguye kabuto kandi watetse ukijana ucunganwa no kutagateka kose ukagira kusaguza kugira ngo mukisige mugiye gusenga ukaba umukara rero ntabwo watekereza kugura amavuta y'ijana se gute n'umwana ubona ko bitari buvemo nta kabutura yambaye afite urajya uracungana no kujya mu kimoteri ntabwo byakunda cya kimoteri rero utekereza kujyamo surumva uratekereza kugura amavuta y'ijana ngo wisige njye ureba nagiye mu kimoteri gushakamo imyenda njya mu kimoteri cy'isoko ikimoteri cyo kwa murwanyi ku isoko nkijyamo ngiye gushakamo imyenda ndatabura nshaka imyenda kandi nkumva umutima uri kumbwira ngo irimo manza gukuramo igiteremusi cyaburemo igikoma nkinukiriza ngo numva ko igikoma ari kizima nkijyanira abantu numva ko bwari ubuzima bukakaye nsanga kiraboze ndabimena nkumva basi cya giteremusi ndibuze gufata kujya nyifata nkayembamo n'abana amazi cyamba nkayembamo n'abana igikoma cya giteremusi ndagifata rero ndangije kugifata nyishira hejuru ndongera ndatazura nsangamo igikanzu gihiyira uruhande uyu uri umukene umenya kudoda nkumva ndi budodeshe urushinge ndashaka ikindi kiraka cy'icyenda cyashaje nkikubiteho ariko mbona icyo njyana ku rusengero ndavuga nika nshakemo n'iby'abana cya kimoteri mbona amagakabutura katandutse gatya ntibwo umwana wanjye noki arariye ndavuga ngo reka nyuribi ndabitwara twari tuvuye guhinga n'umutware ndangije mbishize hejuru ndi guhambira mu nkwi numva ijwi ndangije kwikorera rambwiye ngo yewe ngabire we jugunya mu kimoteri nzakwambika mfata ya teremusi mfata ya myenda mbijugunya mu kimoteri iryo joro ntabwo nzaryibagirwa byari biri muri 2014 aho ngaho mbijugunyamo ariko ndarira ndavuga ngo ariko man nanjye ndakeka ko navukiye amezi 9 niyihe mpamvu ubukene bwanyizironzeho kugeza n'uyu munsi numva ijwi rambwiye ngo jugunya mu kimoteri nzakwambika njugunya mu kimoteri ndangije nikora inkwi ndataha umutware yari yansize ngeze mu rugo ati ko watinze se nari ndi gushaka inkwi ariko sizo nashakaga ahubwo ndi gushaka imyenda mu kimoteri nkumva ko kandi bayijugunyemo imana irahari ndangije gukora mu misatsi y'umugore utari wawe bitemewe ariko reka ngo ukure amatara oya nta kibazo twari abatuwe rwose turi abana b'imana ngeze mu rugo ndarira iryo joro imana ivugana nanjye iransanga mu nzozi irambwira ngo ejo ndagukorera igitangaza ejo hari kwa kane bucya kwa gatanu munantumaho arambwira ati ndashaka kugukoraho umugisha ndagenda nsanga yanguriye igitenge igipande kimwe n'ishati ifite isengeri yayo n'inkweto za mwamini bazita ngo nimugore utoze z'umuhondo nsanga mugore utoga niko bajya babyita izo nkweto zivura imyati ziba ari umuhondo ko ndakubaza kuntu imyate yaje gukira bakugoreye umugore utoga cyangwa uwo mudamu yaziguze umugore utoga nsanga izo nkweto nsanga yaziguze aterura mvirope arampereza mu by'ukuri numva amarira sinzi yaturutse ndebyemo nsanga harimo igipande cy'igitenge arambwira ati birebe atireba ati wigereka izo nkweto zikwira nkamubwira ngo zirankwira kuko numvaga bidasanzwe numvaga muri njye bidasanzwe nibwo bwa mbere nari mbonye igitangaza kimeze gutyo nkamubwira vuba ngo ahubwo ambwire ntashye nkamubwira ngo zirankwira inkweto nshizemo zirankwira ijipo nambaye irankwira
ishati irankwira n'isengeri yayo n'igitenge ndifubika mbona ndaberiwe ndamubwira ngo Imana iguhe umugisha mva iwe ndi kuririmba indirimbo mu mutima ivanga have we kurira we kwiganyira kuko ibyo bituma satani abona ko ntanzira mbese akakwereka ko ntanzira akakwereka ko ntanzira iyo uriza kwereka ko ntanzira ndayiririmba mu muhanda hari kwa gatatu isoko rya rimwe ndayiririmba abantu bande bakava bati umugore wa Manweli yasaze urasi trifinara yasaze ngera mu rugo ngeze mu rugo nsanga uwanjye ari gucukura wese musanga kuri toyi ndamubwira hari gucukura nabwira ngo ngwino urebe igitangaza Imana inkoreye arambwira ngo ugende bikendaza ndebe nabwira ngo vayo urebe igitangaza Imana inkoreye arambwira ati ndaza ndebe ariko nabwira nti mbabaruze urebe avuyeyo mbikuyemo abirebye arambwira ngo nangwa nawe urumva kumbwira ngo nangwa nawe nuko nawe hari uko byari bimeze ndamubwira ngo ni nge Imana ibanje nawe ibyawe birahari biraje ndamubwira ngo nawe ibyawe biraje mu byukuri uwo munsi hari kwa gatanu twagiraga amasengesho kuri paruwasi ariyo nayo kanisa tusengera ya Rukomo mpita mbyambana njya mu rusengero hari umudamu yitwa Meransi mama wa Juliene yanyikoreye umutwaro aransengera cyane turarana hamwe turi gusenga arambwira ati nguhaye bahita batekereza ko iki gitenye nkiguhaye ahubwo reka ngusengere Imana igushye twageze mu rusengero uko dusenze twebwe ntabwo twitaye ku by'abandi ahubwo twitaga ku by'Imana yakoze mafata igitenye nkajugunya hejuru nawe kagisaba kunyaka kigunya hejuru bitewe n'ibitangaza Imana igize gute ikoze ibyo biranezeza uwo munsi Imana ivugana nanjye nguhera uyu munsi nzakwambika kuva ku birenge kugeza ku mutwe ndabishimira Imana ko yanyambitse kandi ku ikinyambika Imana nihimbazwe Imana inkora ibyo ndayibona ndavuga ngo Imana ndakubonye twari turi ahantu mu kinamba hasi mu mazi kwa Rukara ariho dutuye dusasa umusamba amazi akazamuka vugana nanjye iti nzakwimura irahanyimura inshira igasozi ubu ndi igasozi kwa Aroni ku mudugudu kwa Aroni niho ndi ndashimira Imana ko ndi igasozi icyo ngicyo nacyo Imana iragikora ivugana nanjye iti nzakwambikira umugabo nawe mu nzira zigoye iramwambika n'uyu munsi iracyabikora ibyo ndabwira abadukurikiye ko Imana ikora kandi ko ikora mu gihe tutamenya ko yakora ariko igakora ibyo ndabibona mbibonesha amaso yanjye nagiye nca mu ntambara zitandukanye zinyuranye z'umuntu acamo ukabona ko byakurangiranye ariko Imana ikabana nanjye nkabona ko iri kumwe nanjye nkabona ko irwanya urugamba atari njye nkabona ko iri urwanya ivugana nanjye irambwira iti mwana wanjye komera ndi nawe ntubone ko uciye muri bibigeragezo bimeze bityo humura ndi nawe bumwe nkahita ntekereza ko ari karande y'iwacu wa muryango w'iwacu muri bwa bukene bw'iwacu muri bwa butindi bwo kwa mama nkabona ko ari muri bwa bukene mpagazemo ariko Imana ikavugana nanjye bimwe mu by'Imana yagivugana nanjye ngenda mbibonesha amaso yanjye nyose ubu nta myate nkifite mfite ikirenge cyiza sinasokozaga ubu reba ndasokoza ubu ahantu warurwaye umwate wajya amenya iceri warakize neza narakize neza ikirenge cyanjye kimeze neza ndabishimira Imana rero ko Imana ijye igira ukuntu ibigenze narakize neza nta mwate wambonana intoki zanjye nagukoragaho bikagenda bikavuga ndabishimira Imana ko zimeze neza abana banjye kwambara byabaga ikosi uyu munsi Imana igenda ica inzira nkabona ukuntu abana bambaye nkabishimira Imana nkavuga ngo Imana iri nanjye bimwe mu by'Imana yavuganye nanjye ngenda mbibonesha amaso hari n'ibyo ntarabona niteguye kubona kandi birahari rero nkabona ko ari ubwiza bw'Imana ntabwo nari nzi ko njyewe se wo kwa Sorina kwa Rwangeyo ntabwo nari nzi ko natunga telefone none mfite telefone ndanyereza mu rutoki ubwo se uru ufite
telefone nyereza mu rutoki tu. Telefone nyereza mu rutoki. Ndabishimira Imana rero ko Imana ari umuhanga. Urumva ko Imana igenda ifite ukuntu igenza abantu bayo. Ubuhamya ni burebure kandi ni bwinshi. Nyamara kugera aho hantu igasoze tukimara kwimuka. Nari mfite abana bane ariko Imana ivuga nanjye ngo ijye kunkora igitangaza. Naje gusengera rwa gitima. Imbwenge irankora igitangaza impa umwana ntyura ndera. Umugabo bita ikiza umusonga. Umwana ikiza umusonga aramumpa n'umugore we. Ndamurera kandi ntacyo murereshe. Ndamufata umwana. Umwana ndamurera. Ayi ndamurera umwana namufashe afite imyaka 2. Umwana mvuyeho afite imyaka 8. Muri Covid ejo bundi nibwo se aje aramutwara. Ndavango niba Imana ingerageje nkuko yagerageje Aburahamu reka mbyemere. Ndabyibuka icyo gihe nari ndi kumwe n'abadamu nka batatu. Ntiyamubaha ahubwo aramumpa. Ndamwakira. Ndamujyana mugeza mu rugo ntacyo kurya kiriyo ntacyo kunywa kiriyo. Umwana ndamufata. Ihera kivugana nanjye arambwira ngo hamwe nuko undereye nanjye nzakorerera. Hamwe nuko witanze ugafata uyu mwana nanjye abawe nzabarera. Umwana ndamufata muri kwa kwambara ubusa muri kwa kuburara muri kwa kubwirirwa ndavuga ngo iby'Imana izampa nibyo n'umwana azarya. Ndabishimira Imana ko umwana yiye afite imyaka 8 ajya kuza umwaka wa 9 twaramutangije twaramushyize no mu ishuri mu buzima butoroshye ariko umwana turamutangiza nkuko nabacu twabatangije. Ese nawe amaje kubona ko ari uko bigenze araza aramufata. Ibyo naby'Imana yabaye mu ruhande rwanjye. Mani ivugana nanjye umwana wa 4 yujuje imyaka 11 irambwira ngo ngiye kuguha umwana w'umuhungu. Uwo mwana w'umuhungu rero irambwira ngo aje mu gihe kigoye. Nubwo aje mu gihe kigoye ariko azaba igisubizo. Ndavuga se azaba igisubizo nkure muri ubu bukene. Azaba igisubizo gute se kandi ari uruhinja. Aje mu gihe kigoye nyine. Aje mu gihe cy'uruvugo mu gihe cy'amagambo aduhira ari menshi na magambo urayaza buri umwe wese iyo uri umukena kuvuga ibyo ashaka umuntu wese aravuga tura ni ukuyoba buriya yakaba yakora akaba nk'abandi ariko si ukuba wanze gukora ahubwo ni uko igihe kiba kitarajya cyangwa se n'imikorere itaraboneka. Imana iravuga ngo ngiye kuguha umwana w'umuhungu. Uwo mwana azaza ari igisubizo. Ndavuga ngo nta kibazo ndamwakiriye mwana si uko njyewe nari nanze kubyara ahubwo cyari igihe cy'Imana. Umuhanuzi akibimbwira mpita nsama. Inde yuje amezi 3 Imana iransanga mu nzozi yari izi kizaba. Mbona umunyabuzima araje mu nzozi arambwira ngo ryama neza nkupime. Arampima arambwira ngo uzabyara neza kandi uzabyara nk'abaheburayo. Nkubwira n'ukuri. Numva ariko koba no gushidikanya biraje. Ngiye gusengera ngira bimbwiye nambwira ngo ufite iki kibazo. Ni njye ubyemeye ndashaka gukora ikinyuranye n'ibyo abantu bakora. Nzakugirira neza. Imana yakishimwe. Imana imaje kubimbwira ndabyemera ndabyakira numva nta kibazo. Irambwira ngo mu nzozi umunyabuzima arambwira ngo amazina y'umwana urayazi. Ndambwira ngo njye w'iryonzi ni ryo umuntu wabimpanuriye ko ngiye kubyara umwana w'umuhungu. Niryonzi ati niriye nini Samuel arambwira ngo umwana kimara kuvuka uzamwite biva mu gusenga masezerano ikorera igihe iranesheje Samuel. Masezerano biva mu gusenga ikorera igihe biva mu gusenga masezerano ikorera igihe iranesheje Samuel. Ayo masezerano yose niko yitwa se niko yitwa byangwa bya nuko yanditse ntabwo mwirangamimerere bayanditse yose banditse 3 ariko muri gahunda y'Imana kubera ko ariyo yamwise na warayazi. Iyo umubajije ubujuje imyaka 5 n'igice iyo umubajije wambwiye ati witwa nde abwo ati nitwa biva mu gusenga amasezerano ikorera igihiranesheje Samuel. Iyo umuhamagaye rimwe arakubwira ati kusi zirindi se mbehi yose azi kuyatondekanya. Ndavuga ngo buri Imana ifite impamvu y'aya mazina 5 ariko kuko yari ifite impamvu mbura mituweli
ngo nje kwipimisha ameza naruzura atana ruzura urabona uhishahisha mu mezi ya mbere ariko aya nyuma nta bugisha atandatu iba yagiye habona abanyabuzima batangira kuza baraza batise kutipimisha ntabwira ngende gushaka mituweli buri mwanya ariko nanjye nkasenga ngira imana ngo niba biri mu butwari bwa uzabigenza gushaka kuko imana yabigenjije uko ishaka amezi umunane atangiye hatangiye ntangiye ukwezi kwa munane umuhanuzi wamanuriye aragaruka arambwira ati imana irambwiye ngo fata akajerekani k'amazi ujye ku musozi wa Nyagatare wa Horebu umare y'iminsi irindwi hari ikimana ishaka kugukorera cyari gihari ako kanya kibivuga nese mfata akajerekani nshyiramo amazi nari mfite igiceri cy'ijana nkigura supadipi ibyo bita katuradi ndagenda njya ku musozi ngeze ku musozi ndasenga mbana n'imana ngira n'ubusabane n'imana muri yanzara nuvuga ngo bimeze gutyo twari dufite inzara iwacu nsubiye inyuma twari dufite inzara idasanzwe twari dufite inzara aho abana nababwiraga ngo nimujye gushaka imyembe barayishaka hese musambu yandi ko ntayo dufite n'ahantu mu kigoronome mu kigo cy'ababikira kwa padiri bajyanaga ubude bakaha imyembe ariko nayiteze y'ibitoko bakayizana abo duturanye barabizi babizi cyane bakayizana imyembe tukayihongesha tukayisatagura twaba twabonye igiceri tugashyiraho supadipi kugira ngo ubwinyo butadufata tukarya ya myembe ndi kuri uwo musozi ya supadipe niyo yamfashe gushyira muri ya mazi ndagotomera mpamara umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatandatu wa karindwi ariko wa gatandatu saa munani imana yohereza umuntu wayo aturuka i Kigali n'ubu ntiwambaza ngo ninde ntiwambaza ngo isura ninde araza saa munani mbona ngo ba arahageze ku musozi aramanza arazenguruka aramubwiye tuzenguruka arazenguruka arasenga abwira imana nanjye ndi mu bandi inda kandi yasubiyeyo kubera inzara ntikigaragara imana yacu irahari ni ukuri imana yacu irahari narayibonye araza ati umudamu hano utwite ugize amezi umunani nahaguruke imana yamuntumyeho ndavuga ngo birashoboka kuba atari njye njyenyine se ko turi abadamu tugeze turi batanu birashoboka kuba hari undi mbona nta uhagurutse ndahaguruka bambwira ati mama imana yantumye kandi ni imana yantumye yambwiye ngo amezi umunani utwite iyo nda ni umwana w'umuhungu uwo mwana yitwa Samweli si uko utabye abandi bahungu ariko ni umwana imana ishaka kwigaragazamo imana irambwiye ngo nta mituweli ufite imana ivuganye nanjye ngo uzabyara neza nk'abaheburayo imana ivuganye nanjye ngo izagukorera igitangaza ni ukuri imana yarabikoze kandi imana yabaye mu ruhande rwanjye arambwira ati haguruka utashye imana yumvishe gusenga ati kandi amezi umunani atarashira ujye kubona mu kuboko kw'imana nkahita numva ko ubwo igiye kumara inzara nkahita numva ko ubwo igiye kumpa ibiryo nkahita numva ko ubwo imbehe ijya kungira neza ariko mu by'ukuri nubwo nari ntwite ntacyo kubyariramo nari mfite nta n'icyo kwambika umwana nari mfite ntacyo kufatira mu ruhinza nawe reba mu myaka cumi n'umwe umwana wa kane afite hanyuma reba na wa wundi agize imyaka umunani wa wundi bampereye Rwagitima ntacyo guhekamo nari mfite rero amereza ibihumbi bibiri na magana atanu arambwira n'ibindi byinshi n'ibindi yampanuriye arambwira ati haguruka utahe imana imvishe gusenga ati kandi ejo urabona ukuboko kw'imana ati kandi imana irambwiye ngo igiye gushyiramo inyorosho mituweli uyibone ariko nanone ntabwo amezi ukwezi uzabyarira aho igihe kizaba cyageze cya mituweli urumva ko ari nko kubyara ntayo arambwira ati taha yamaze ndayagotomera ndataha imana nyumva ako kanya mpita nyumva muri njye bya bibiri magana atanu mpaye ndagenda ndabihahisha muri Nyagatare nahise numva ko mbaye umukire
naragiye ngura agafuka nkagura inusu y'ubugari nkagura inusu y'agahunga nkumva byose ni bubiryo nkagura ibiro bibiri by'ibirayi nkagura ishu nkagura imiteja y'ijana karoti z'ijana kubera ko mbishaka byose ndabishaka mbese ndabiryaho byose ndararambiriye ndangije nkubita muri ka kadeni nsigara amafaranga 500 kandi kuva Nyagatare ujya rukomo ni 1000 mbwira Imana ngo niba uri nanjye wigaragaze Imana narayibonye naragiye ngeze aho dutegera ku kiyenzi ndahagarara imvura ibiraguye umumotari araza ati Tifina uri kugenda nti ati tugende sinifite 500 ati jyaho tugende anshira kuri moto turagenda ntwarira 500 ngeza mu rugo nabyo ni igitangaza cy'Imana nabonye ngeze mu rugo nkejo umuntu arampamagara kuri telefone arambwira ati ikibazo ufite ni ikihe ni cya mituweli atwoherereza ahinganye na y'abantu 4 umutware tayiruka nkajya kuyitanga nubwo ayitanze ariko nukuramira ubusa kuko igihe cyagiye ndi kuyinjira mu kwezi kwa 9 wo kugira ngo mbyara amezi 9 buce abanyabuzima baraza bazana na chairman w'umutekano bahageze barakomanze umwana arakingura umwana araza arambwira ati mami hari abantu bari kugushaka hanze nsohoka ameze neza kuko Imana yari yavuganye nanjye bati none bati ko mutagiye kwipimisha ninge nzabyarira I Kigali ariko Imana yacu irakora ninge nzabyarira I Kigali mbihagararaho bati kubera iki bati ni icyo ndwana nacyo ni mituweli none mituweli nayitanze ninge nzabyarira I Kigali bati sori pimishije nti cyane mumaze iminsi mumbona se bati oya nti nzabyarira I Kigali rero mbega kwizera nahise ngufata nka kwa kundi kwa Aburahamu nkishiramo bati ubwo nta kibazo bateka tukujye gushya mu gitabo bati ubwo uzabyarira I Kigali nti ntabwo nzabarushye nzabyarira I Kigali ngewe baragenda bagiye njya mu nzu ndapfukama ndavuga ngo iyi nzu izabe I Kigali izabe kwa nyiri inkwaya izabe kwa Mutangana izabe sehashika izaba izabe Kigali iyi nzu nzayibyariremo mbega ukuboko kw'Imana ishobora byose Imana narayibonye amezi 9 niyidumburemo ndafatwa uwo munsi nirwa ndi kuririmba hazira ndirimbo y'ijana na 1969 ivuga ngo Mana nk'uko wafashaga abasogokuruza niko natwe uzadufasha ndayirihimbaza ndayiririmba numva ndi mu mbaraga numva ndi mu mwuka wera numva nta kibazo numva ndi gushima Imana ko Imana yavuganye nanjye bigeze saa 9 z'amanywa umuntu w'Imana arampamagara turi mu rugo nti ati Imana iradutumye ngo tuzaho nti muze hari uwabyumva namba n'uwabyumvishe akumva n'ubuyobe ariko Imana yikora mu buntu bwayo kandi na witambika mu mugambi w'Imana ndababwira ngo nibuze baraza barangije kuza Yesu akora igitangaza ndarampimbaza Imana mpimbaza ikorasi ivuga ngo nomero ya mbere urahambaye ukora ibikomeye turakwemera iyo korasi ndayihimbaza njya mu mwuka ndayihimbaza saa 8 ziragera saa 9 zigeze inkoko yagize ngo gugurugu Samuel wanjye abageze hasi njyara nk'abaheburayo nabyaye nicaye ngewe nabyaye nicaye ku musambi nicaye ndambirije umwana araza nicaye niko nkubwiye nicaye umugabo wanjye n'abandi babiri Imana yari yohereje ngo baze bansengere baragenya barangije kugenya barambura amatora Imana yari yayimpaye ambwira ngo nkore igitangaza impa amatora yo kuryamaho na Samuel wanjye n'imyaka nari maze ndyama ku kirago impa amashuka yo gufubika Samuel imibitambara imibishora yari yabikoze mbehe ndi umuryoshye meze neza bararambura baryamisha uruhinja rwanjye ariko yanzara nkiri nayo chonje yanzara nkiri nayo menye ko nanabyaye nta nifi igikoma nanabyaye nta nta nabyaye twahaye n'umwana ijerekani ngo ajye kuvoma kwiyindikisha kuri robine barayamwima mbyara rero nta namazi ahari Imana ni yera ndangije kubyara umugabo ajya kumuturanya arambwira ati rero mwatuha amazi amazi bamuhaye niyo nitunganyirijemo
buracha njama nubamye ngo tomera amazi mpeke nyakuri ya myembe n'uruhinja rwanje ntambira imana nyishima uruhinja ntirwarira ngo wenda bandi bo ku ruhande twegeranye babyumve nibamara kubyumva bahamagare bati dore umugore abyariye hano ntirwarira ndahirirwa mpamara icyumweru bigeze izindi saa cyenda z'amanywa nari mfite bipe kuri telefoni nafite 15 mbambi cy'umudamu ntabwo nzamwibagirwa yari deregitirisi w'amashuri yarukomeye kabiri ni ukuri imana imuha umugisha musabiye umugisha aho ari musabiye umugisha utagabanije deregitirisi musabiye umugisha aho ari musabiye umugisha ndamubipa arampamagara ati byagenze bite nti nabyaye ariko ndumva umwuka waheze ndumva ngiye kurya uruhinja atohereza umwana umwana ndamwohereza umwana aragenda intambwe imwe nakeka ko yiteye iwanjye ndakayitera rukoma agezeyo amuha amasaka ibiro 5 amuha amata akaritiro amuha n'ibiceri 200 amuha n'ikiro cy'umuceri umwana bizanye ya mata nge sinarindiye ko bayateka nahise nyagotomera ya masaka ntabwo iwanjye kuko bwari bwije byegeze amasaka 12 yarindiye ko agosora ahubwo yahise ajyana ku cyuma ni mungu zose ni vumbi arababwira ati nimutugirire vuba umubyeyi yabyaye ariko twabuze icyo tumuramize baradufasha barayabeta araza wa muceri bawuterekaho bashigisha igikoma cy'amasaka nkirisha wa muceri mbona buracyeye nshima imana imana intabarura aho ngaho sinagwa ku kiriri icyumweru gishize ngiye gukingiza igitangaza gikomeye nabonye nageze ku bitaro umbonye wese n'uruhinja rwanjye imana yampaye ibishora yampaye proto bebe yampaye bya bindi by'abasirimu agatambaro mpekeraho yampaye ibaga yampaye umutaka yampaye igitenge cyiza nkikenyeye ikindi nkiteze n'uruhinja rwanjye meze neza n'umusirimu ngeze ku bitaro wambonaga bazavuga ati ukuramo urwo ruhinja kuramo urwo ruhinja wabyaye rya umuganga ugiye kudukingirira akinkubita amaso ati tirifine sitwakohereje Nyagatare ubyanga hanyuma urabona uruhinja rungana gutya uri kurubyarira mu rugo mana yaravuganye nange irambwira ngo izampa umwana w'ibiro 5 bamupimye kwa muganga kandi amaze icyumweru apima 5 na 800 urumva ko namubyaye pimiye 5 rero mbona igitangaza cy'Imana barankingirira ndataha tuba muri bwa buzima bugoye bwa yanzara no guhekenya imyembe nyuma yaho nsanga umudamu uri hepfo yanjye yitwa Wambaje Imana imuha umugisha cyane no baracyapi mu bushera impamvu musabiye umugisha ari mu mudugudu yarandamiye nkajyayo akampa ibivuzo nkarya nkabona ukuntu nonsa akampa agashyira uko ashobojwe kandi nawe nyine ari gushakisha ngezeho ndamusaba ndamubwira wagiye uduha ibivuzo n'abana banjye bakaryaho kambwira tujyuzana akadobo k'ibiro 5 hanyuma ninsoza gupima ubushyira nkushyiremo ibivuzo agashyiramo ibivuzo nkajya ku kaza tukabisiranganya n'umutware wabyumva agahita utekereza ariko se ko yari afite umugabo kandi umugabo we afite imbaraga kubera icyo atakoraga none se iyo uri mu ishuri iyo uri mu kigeragezo ntawe wabona akazi yafataga urugendo rwo kuza Nyagatare n'amaguru akaza bakangaza abandi bakabaha akazi ku buyede bakamubwira ngo uzagaruke ejo akongera tukabona aragarutse twari turi mu buzima bukakaye twari turi mu yede bikomeye cyane bakamwima ikiyede tukabiturizamo tukabishimira Imana ariko ari Imana ivuganye nanjye ngo ngushize mu ishuri nurivamo nzagukoresha ngiye kugucura ariko nudakebakeba ngo urebe hirya no hino nzakugirira neza impamvu mbivuze ni uko uyu munsi igenda yorosha imisonga igenda igabanya imisonga uko narindi icyo gihe ngibivuzwa ntabwo ari byonje uko narindi icyo gihe njya kumubwira ngo mbwira abana ngo mujye gushaka imyembe ntabwo nyibabwira ngo mujye gushaka imyembe igenda yorosha ubuzima aho ngaho Imana yagiye ibana natwe n'uyu munsi iracyabana natwe n'uyu munsi ntabwo ihwemye kutugirira neza
nambaye ubusa bishoboka undiri yakandirira undebye kande bukundi kuntu ariko imana yo iri mwijuru ndayishimye ibyumve iyo mbyibutse numva kwihe cyubahiro iyo mbyibutse numva bindenze iyo ndebye ukunabwiraga bana ngo ni muryamye turaryejo kandi nukuri simpe sindeke kujya kuririmba baranga amasengesho nka buwa mbere baranga umuganda witoro nka buwa mbere ndetse nuko nchobojwe mu gicere mbonye nkumva ko ntaje imbere y'Imana ntacyo njyanye Imana ikabana nanjye nagiye mpura n'ibikomere byinshi reba kugira ngo uhure n'ibyo bikomere bimeze bityo kandi uhure n'izindi ntambara n'ahandi ariko Imana ikamfasha icyo nshimira Imana nuko ntigeze nezuka mu buntu bwayo aho naho nagombaga kugwa ko nubwo nari meze niyo nari nkiri muto ntabwo nari nabuze umugabo umbwira ati twanyuriza apanya namba twabigenza gutya na gutya bagutiritaga icyo gihe hano wambwiraga ati ariko si burabukene bwo kwa manwe urabona aribyo ubwo uramva uza urumva uzabyihanganira kugeza ryari buriya si urabona bizavamo urabona bizarangira ariko nkomera ku mana yanjye nukuri mbu muheburayo nkomera ku mana yanjye kandi n'umuntu ndacyayikomeyeho ndavuga ngo niba ari ishuri Imana inshizemo ryo kuburara abandi barye niba ari ishuri Imana inshizemo ryo kumvuga uko babyumva n'uko babibonye n'uko babishaka wari wajya ahantu baguhamagaye ngo ngwino musenge ukahajya ari nk'umutego baguteze ko basoza ko musenga bakumva ko hari icyo ko wababwira ko hari kumeze bakumva ko hari icyo wababwira hari icyo wabaganyiraho ndashima Imana ko yamfashije kandi nkabihagararamo neza n'uyu munsi ndacyahagaze kigabo ndacyahamye Imana ntabwo nzatezuka kuvuga Imana ndacyavuga Imana uko nshobojwe ntabwo Imana nzayivaho ndacyavuga Imana nta atari byo nshakisha mvuga Imana igira neza bugacya bukira nigeze kujya gusengera ahantu mnarambwira tereka nze nkubwire n'ubuyobe warayobye nkamaza se nayobyine urabona nabigenzana urabona nabikora gute ati woya ntabwo ariko abandi basenga mbase se mbwira uko nje nasenga kugira ngo nanjye noroherwe ariko ndavuga Imana idatekereza nk'uko abantu batekereza umuntu akakureba akasanga wabigizemo uruhare ukumeza wabigizemo uruhare nta wiyanga umuntu wese atindura yariwe iyo utariwe ntiwatindura iryo jambo nkunda kurivuga cyane utindura kubera ko wariwe iyo utariwe ntiwatindura ubundi se umuntu yakurebye ntiyabona ko warayuribwa ariko iyo wabishyize ahabona ukabishyira ahagaragara umuntu wese abona ko wariwe ndashima Imana yamfashije muri urwo rugendo rwose kumpaye ikiraka kunyishuye kutanyishuye kumbwiye ngo watsibye kumpaye tugabane reba kugira ngo umuntu aguhe tugabane mu bipimo nka 12 uhinge numara guhinga icyawe gipima aricyo kirumbya usarura ibiro 10 abandi basarura imifuka 3 umuntu arande barambwira ati ntuzongere kungarukira mu murima bivuga ngo ni ukukurira akakubwira ati urukunterera umwaka umurimo ibyo mbyihanganiramo ariko umuntu umwe arankomeza arambwira ahari Imana imuha umugisha nimbivuga arabyumva arambwira ati ni ishuri urimo ni igipimo urimo hari igihe kizagera ukavuga Imana ngana nese njyewe ubwanjye napimaga ibiro byinshi napimaga byabaga ari ibiro 28 kuko mu bandi bana najyaga kwipimisha mbere bya mitori bitaraza kuko arabona bya mitori bitaraza nkapima 30 naba nagize 35 giraga 30 na 20 bapimaga 28 najya kubyara nagira 30 32 nibyo nahagariragaho wambonaga icyo gihe yambonye baratangara ko Imana yavuganye nanjye irambwira iti nzaguha umubiri irabimbwira
nawe zaguha kandi byatangiye kuza byatangiye kuza na jambo Imana ivuga ngo urihere ibyo byose nagiye mbikura mu gusenga ko nabaye imbere y'Imana cyane nabaye imbere y'Imana mu mwanya wo gutinda mu magambo n'amazi imwe n'ibindi nabaye imbere y'Imana mu mwanya wo gutinda mu byo numva abandi bavuga batekereza bamvugaho ahubwo njyewe ntindi imbere y'Imana aho rero niho na naboneye Imana n'umwana n'umwuka wera kandi data kambwira ati humura ndi kumwe nawe nzakugezaho utigeze ndashima Imana rero ndaha hantu ndashima Imana ko ibyo yavuganye nanjye muri bibiri 2011 2012 2013 kuzamura ko yabishoje uyu munsi nishimwe rikomeye kuri njye ko numvaga byacahese kugira ngo mbe nicaye hano kugira ngo mbe ndi kuri kamera mbe ndi kuganira n'umunyamakuru nishimwe rikomeye ibyo nabyo rero mbereye Yesu icyubahiro ko mu byo yavuze ni ukuri abishohoje kandi yarabimbwiye ndabishimira Imana ko turi bazima n'umutware arahari turashima Imana n'aba bana batanu turashima Imana wa mwana Samweli ari kwiga mu wa mbere bafite imyaka itanu n'igice turabishimira Imana ko ikomeje kuturinda kandi iracyakora n'ibindi tuyishimiye ibyo yakoze turayishimiye nende nkubwira ngo tekeza kwa ngo uhingane n'umuntu akubwira ati ntuzagaruke mu murimo ni kimwe no kukubwira rero ngo mu rusengero uri ikibazo ntuzarugarukemo reba rero umuntu akubwira ati mu rusengero uri ikibazo se none ni wowe witeye ikibazo umuvuga ngo ubaye udafite ubuntu bw'Imana ubaye udafite Yesu wamenye urumva utajya muri koma ejo bundi mu kwambere nagize ikibazo napfishije mama mbyara yaratashe njya kumushingura ibi mbivuze bitewe nuko hari ikintu nawe waba hari icyo uhura nacyo kikagukomeretsa cyangwa se kikagira handi kigushira mama mushinguye mu kwa mbere ndaza nari maze icyumweru mushinguye mpura n'urugamba niba kugira ngo ushingure nyoko unahagarikwe no mu murimo wari urimo witorero si ikibazo gikomeye cyane murangiye kubivuga nanjye navuze ati umuntu ufite amadeni angana atyo ubwo imbere ku ruhimbi no mu reka reka ni ukukubwira bati bugiye mbehe igendere genda ntacyo uvuga gufasha guve mu madeni ukirukanwa mu itorero ndakubwiye ngo nashinguye mama mu kwa mbere icyumweru namushinguyemo maze icyumweru mvuyeyo ngeze mu rusengero ntabwo mbasebya ahubwo ndimo ndavuga ngo biba bikubayeho nawe udakomeye wajya mu yindi si ko byandije amarira akomeye cyane barambwira batuhere uyu munsi ntabwo ukwiriye kuvuga ubutumwa uhere uyu munsi ntabwo ukwiye guhagarara imbere ku ruhimbi muri make mbigicibwa ni ibintu byanjyanye handi ko byandijije amarira adasanzwe ko byakira numva n'ikibazo ko wakabaye bakubwira bati pole ko mama wawe atashe twebwe tugiye kukubera ababyeyi aho udafite nyoko tugiye kukubera basaza bawe namba si tugiye kugufata mu maboko tugukomeza ahubwo bakakubwira bati kubera amadeni urimo jya ku ruhande ntacyo ukwiriye kuvuga mu bandi nta buhamya ufite nta butumwa ukwiriye kubwira abandi ariko ndahamya ko rira jambo Imana yambwiye namba yampaye ryo mu bacamanza niryo ryongeye kungarura numva kongaruka kuri Yesu numvise ngiye mu yindi si numva na namaze ukwezi kose ndyamye ntabyuka ndashimira mukanyirgira Patrice yambaye hafi ndashimira na Fatuma yambaye hafi ndashimira na Meransi bambaye hafi se bakwirukana bakubwira bati nta buhamya kubera amadeni ubwo urimo amadeni ngahe nimba kuyavuga nta kibazo amadeni ndimo hari uwo wangujije amafaranga ndimo 220
mbese nyegereranije yose yafata nka nk'ibihumbi 800 es 800 nabandi ariko igikuba cyaracitse amadeni arimo nubwo agurisha inzu ye ntabwo yayishura ngo yarangize arimo amafaranga menshi umuntu uvuga ngo wanagiye nikopeshaho agahunga k'abana bitatu ubona we yagiye gutanga ibirego wagiye muri 2028 yagiye gutanga ikirego wa nkopye undimo 5 nawe yagiye gutanga ibirego ibirego biba byinshi ariko ndahamya ko rwose Jodeni hamwe n'Imana nzaryishura njyewe nabwiye umuyobozi wanjye namubwira ngo rero njyewe ndemera kwishyura ntabwo mpakanye ideni nubwo igihugu cyose cyahagarara nemera ideni nubwo abayobozi bose baza ba leta ndemera ideni ntabwo mpakanye ideni kuba rero ideni ndyemera ntabwo ariko kutuma munca nimumpa amahirwe ya nyuma ndabinginga cyane ndabahenda ndababwira ngo nimumpe amahirwe ya nyuma njyewe nimungerageze mumpa amahirwe ya nyuma ariko Imana imfashe Imana imfashe. Icyo ndimo nsengera ndimo nasenga ngo Imana imfashe n'ishuri deni nongere mpagarare ku ruhimbi mvuga Imana kandi n'ubu ntibimbuje kuyivuga ko aho bantumiye mu cyumba cy'amanyamasengesho njyamo nkavuga Imana mpitamo gusengera ku musozi runaka nkagenda nkavuga Imana kubera ko nyine ubwo bahisemo kumvira abo ndimo amadeni gusumba kumva Imana ndimo cyangwa Yesu ndimo ariko Yesu arashoboye nubwo nagize icyo gikomere kimeze gityo ariko Yesu arahari kandi agiye kukinyomora ndabize neza akagiye kukinyomora ndabashimiye rero ndabashimiye kumpa umwanya ndabashimiye kuntega amatwi ndabashimiye numvaga ko nawe nutekereza ko ayo madeni nyarimo utari buze kumpa mikoro njye nayiguha cyane reka nseke ko numvaga ko ubwo igihugu cyose kinkuye amaboko numvaga ko nta n'uwantega amatwi numvaga ko nawe tutaganira kubera amadeni ariko ndahamya ntashidikanya ko Imana iri mu ruhande rwanjye kandi iraje bigenze neza yantunguje iyi telefone irayintunguza ndavuga ngo Mana urantunguye mbona Imana n'umwana n'umwuka wera irayintunguza umuntu arambwira ati nshigikiye amavuta kurimo reka nguhe telefone hanyuma abazimu bapfi ati yitwara abazimu bapfi ndahamya ko iyakoze ibi ntabwo ibindi biraniye iraje bigenze neza kandi ndebye umuryango nyine mvukamo naho ntuye n'inzu ndimo n'inzu ntahamo nkaba mfite iyi telefone n'ibindi je kubikora ko muri iyi minsi mpagurukirije umuvunyi ije kubigenza neza Imana ibigenze neza cyane ansekeje n'ahantu ambwiye ngo arufite ngo umwate washyiramo igiceri wigeze ukigeramo se igiceri uko wari wasamye ndakeka ko igiceri ni cya 50 ni gito n'icy'ijana cyagombaga kujyamo n'ubu nkovu zirahari ntabwo zapfe gusibangana burundu wabireba ukabibona ariko Imana irasiga iyi sura mfite rero ni Imana iri kumpa muri iyi minsi ko yarambwiye ngo nzaguha indi sura kandi nzayiguha nzakujyana mu mahanga nzakwicazanya n'abakomeye nzagushyira ku binyamakuru nzagushyira kuri televiziyo nzagushyira ndabishimira Imana ko uyu munsi bikoze icyubahiro kibi cy'Imana dusoza ikiganiro abadukurikiye reka tubashimire kandi Imana niyo kubahwa kora byinshi kugira yubahishe ntawe isaba icyubahiro gihoraho ku bw'Imana ni cyayo reka twumve n'ubundi ko ibindi bisigaye izabikora nitumire nka babaswa bavuga ngo bikore yubahishe Imana idukoze bitangaza itabidukozeho niyo kubahwa icyubahiro ni cyayo ikoze idakoze ariko kubw'uno munsi tugiye kongera tugarukeho n'ineza yayo murakoze cyane reka nshimire abadukurikiye nawe reka ngushimire kandi nguhumurize mu itorero ntago ari mu ijuru madeni ntago ari mu ijuru yose ubona njya nkunda kubivuga impamvu ubona bino byose bigira aya yose ubona nayo kugira ngo inda z'abantu zibeho nayo kugira ngo abantu babeho ariko itorero rya nyaryo hano mu isi batubwiye ko ari iry'urukundo ariko tugenda turubura reka dutegereze itorero rya nyaryo mu ijuru tugeze iwacu aho tutazongera kugira amadene ngo baduce aho tutazongera kubura urubyaro ngo batuvuge aho tutazongera kubura umuryango badutererane aho tutazongera kuba ibicibwa niho tuzasanga itorero rya nyaryo mama urakoze cyane reka ngushimire nshimiye n'abadukurikiye n'ubundi dusoza urudwa nimero yawe usambana na yanditse ahangaha wishaka ntago bimugora kuyibona ariko nawe yiduhe usoze ikiganiro amen
ni 0 7 3 2 19 6 8 1 0 7 3 2 19 6 8 1 murakoze Imana ibahe umugisha murakoze cyane abadukurikiye reka nange mbashimire Imana ibahe umugisha.